Yes, reka dukomeze tubasuze cyane mu mwese mudukurikira muri mu turere 30 tugize iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa se muri diaspora cyangwa se mu bindi bihugu bitandukanye bigize umugabane w'isi. Tubabwira ko tubakunda, turabasaba nimukore subscribe, like, share, comment ni ingenzi kugira ngo tuzihereho tubakorera inkuru z'ubutaha. Tumaze iminsi tubabwiraho ibiganiro byinshi bitandukanye bigira icyo bibigisha mu buzima busanzwe, ndetse hari nubwo twagiye duhugura abasore tubabwira ibyo bashobora gukora kugira ngo abakobwa babihebeye bakomeze kugendana. Igihano cy'uyu munsi rero nacyo tugiye kubabwira amakosa abasore bakunze gukura mu ntangiriro z'urukundo bituma umukobwa babakunze habivamo. Benshi bakunze kwibaza impamvu bajya mu rukundo rugahita rukonje nta minsi inyuzemo, nyamara nubwo baba batabizi hari amakosa abasore bakunze gukora mu ntangiriro z'urukundo bigatuma umukobwa abivamo. Hari amakosa abasore bakunze gukora bikabaviramo gutandukana n'abakunzi babo rugikubita. Hari abakobwa muganira bakakubwira ko bahisemo kureka gukundana n'umusore runaka kubera ko hari ibyo babonagaho bitagenda neza kandi umubano wabo ukiri mu ntangiriro. Icyambere uramucunga cyane ugakabya. Kuba yaremeye ko umukunzi wawe no kugirana umubano wihariye nawe ntibivuze ko ugomba kumucunga nk'umukozi wawe. Nta nubwo ari igikoresho uha amategeko uko wiboneye. Ntabwo ari umukobwa wese ushobora kwihanganira umusore umucunga cyane ndetse akamuha amategeko akabije. Hari n'ubona atazabishobora agahitamo kwigendera kandi aribwo umubano wanyu wari ugitangira. Icya kabiri, gushyira imibonano mpuzabitsina ku mwanya wa mbere. Nta mukobwa wifuza kujya mu rukundo rushingiye ku mibonano mpuzabitsina gusa. Niba rero mu ntangiriro z'urukundo rwanyu wowe musore ugaragariza umukobwa ko icyo ushyize imbere ari ukuryamana nawe gusa, bizatuma abifata nkaho aricyo cyonyine kikugenza. Tekereza ko wifuza kumugeraho igikoresho cy'imibonano mpuzabitsina, bizatuma agira ubwoba ahitemo guhagarika umubano wanyu ugikubita. Icya gatatu, uhoza uwo mwigeze gukundana mu biganiro byanyu. Kimwe mu bintu bibabaza kandi binashobora gutuma umuntu atandukana n'uwo bakundana kandi aribwo bakinjira mu rukundo ni uguhoza mu biganiro uwo mwigeze gukundana nyuma mugatandukana. Iyo uri umusore rero ugahora uvuga umukobwa mwigeze gukundana kandi uri kumwe n'umukunzi wawe mushya, nta bundi butumwa ubutanga uretse kumugaragariza ko utaramwibagirwa, bigatuma afata umwanzuro wo kubivamo rugikubita. Icya kane, ufite abandi bakobwa benshi utereta. Buri mugore cyangwa umukobwa wese aba yifuza kumenya ko umugabo we bakundana nta wundi muntu bamusangiye. Gutereta abandi bakobwa rero by'umwihariko mu ntangiriro z'umubano wanyu bituma atekereza ko utamwitayeho bihagije ku buryo wagumana nawe wenyine. Bishobora gutuma agutakariza icyizere ndetse agahitamo kubiva mu rwego rwo kwirinda kuzababara. Icya gatanu, aza inyuma muri gahunda zawe. Iyo utitaye ku mwanya n'agaciro umukobwa mukundana afite mu buzima bwawe bituma umufata uko wishakiye, ntumushyire imbere muri gahunda zawe. Abagore iteka bifuza kuza ku mwanya wa mbere mu buzima bw'abakunzi babo. Iyo rero mu ntangiriro z'urukundo rwanyu mugaragarije ko ibyo yifuza bitazashoboka, bituma afataho umwanzuro wo kubivamo hakiri kare kugira ngo yirinde kuzababara.
icya gatandatu, ntuha agaciro ibyiyumviro bye. Gusobanukirwa no guha ibyiyumviro bye agaciro bimugaragariza ko wowe nawe muhuje koko. Iyo utabasha kumwumva ndetse ntunagaragaze ubushake bwo kubikora, bituma atekereza ko hari abandi bantu benshi uha agaciro, bityo ukamuzana mu binyuma ndetse ukirengagiza n'ibyiyumviro bye, aho akagufata nk'umuntu wikunda, akakubona nk'umuntu wifuza kumugira igikoresho. Reka tugushimire wowe wabanye natwe muri iki kiganiro. Reka twizere ko hari byinshi ucyungukiyemo, harimo uko ushobora kwirinda aya makosa kugira ngo ukomeze kurambana n'uwo murimo, gutangira urugendo rwo guteretana, bityo mukazabyara hungu n'akobwa. Naho ubundi nukomeza gukora aya makosa, nta cyizere naguha cyo kuzagira umukunzi ngo murambane. Reka tubashimire, ariko nanone tubasabe gukora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ibitekerezo byacu n'inkuru zacu zikomeze kubageraho 5 kuri 5. Murakoze, mwe kumwe na Protais Mbarushimana, mukomeze mugire umunsi mwiza.